tudatinze rero n'ikibazo cya gatanu. Ikibazo cya gatanu kirabaza kiti iki cyapa kivuga iki? Ese iki cyapa iyo ukibonye nk'umuyobozi w'ikinyabiziga utwaye ikinyabiziga cyangwa se ukibonye mu bibazo kikubwira iki? Muraho neza, nongeye kubasuhuza mwese abakurikira Road Rules Academy. Inice n'abagezaho amategeko y'umuhanda by'umwihariko itanga ibibazo n'ibisubizo bigufasha gusubira neza ikizamini cya provisoire. Ndi muri mushyashya kuri no channel tugwaye ikaze. Icyo usabwa no gukora subscribe, kibuka gukanda like kandi ntibagirwe comment y'igitekerezo cyawe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ushaka kode wanyandikira kuri iyo nimero nkaba nagufasha umpamagaye cyangwa se unyandikiye code waba ushaka yaba ya provisoire cyangwa se ya definitive wanyandikira nkaba nagufasha bityo nawe ukaba wajya gukora ikizamini. Ikindi kandi jye wagezaho amasomo nk'aya ngaya nitwa Jimve abo tubana umunsi ku munsi bo bamaje kubimenya. Kankwibutsa fata agakaye n'agakaramu kugira ngo wandike ibisubizo uramanota wari kugera muri ibibazo 20 byateguwe. Datinze n'ikibazo cya mbere. Ikibazo cya mbere kirabaza kiti ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa. Ese ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa bande? A. Abanyamaguru. B. Ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A ni inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa abanyamaguru cyangwa ni B ni ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri? Ese ni C A na B ni ibisubizo by'ukuri cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ese ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa bande cyangwa iki? Twandike hano igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa abanyamaguru ndetse n'ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri. Igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Nkomeza kukwibutsa ko twafunguye indi channel nshyashya yitwa TV Show. Turabasaba kujyaho mugakora subscribe nimba mukunda ibiganiro tubaho umunsi ku munsi, tukaza tubagezaho amakuru ku gihe, ibintu bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. Ndabasaba kuba mwajyaho mugakora subscribe. Datinze rero hano ikibazo cya kabiri kirabaza kiti umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turanga cyerekezo tumenyesha. Ese umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera, utwo turanga cyerekezo tumenyesha iki? A. Igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. B. Ahegereye umurongo ukomeje. C. Igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu byerekezo bajyamo. D. A na C nibyo cyangwa ni ibisubizo by'ukuri? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A ni ku gisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira cyangwa ni B nahegereye umurongo urombereje? Ese ni C ni igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu byerekezo bajyamo cyangwa ni D? A na C nibyo cyangwa ni ibisubizo by'ukuri? So hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese utwo turanga cyerekezo tw'ibara ryera tumenyesha iki? Twandike hano igisubizo ni C. Igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Hano umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turanga cyerekezo tumenyesha igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Datinze n'ikibazo cya gatatu. Ikibazo cya gatatu kirabaza kiti iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ni? Ese nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ungana ute? A. Ni kilometero 60 mu isaha. B. Kilometero 40 mu isaha. C. Kilometero 25 mu isaha. D. Kilometero 20 mu isaha. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A ni kilometero 60 mu isaha cyangwa ni B ni kilometero 40 mu isaha? Ese ni C ni kilometero 25 mu isaha cyangwa ni D kilometero 20 mu isaha? Sana umuvuduko ntarengwa kuri izo modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange umuvuduko ungana ute? Twandike hano igisubizo ni A kilometero 60 mu isaha. Hano umuvuduko ntarengwa ku modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange yana amategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ungana na kilometero 60 mu isaha. Igisubizo ni A
nkomeza kugusaba niba uri mushyashya kuri ino channel ndagusaba gukora subscribe kugira ngo dukomeze kubana umunsi ku munsi, wibuke gukanda like kandi ntiwibagirwe comment y'amanota ugiye kugera muri ibibazo 20 byateguwe. Ndatsinze n'ikibazo cya kane. Ikibazo cya kane kirabaza kiti ni iki wakora mu gihe usanze ibimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Sano mu gihe ugeze ahari ibimenyetso bimurika ugasanga harimo ibara ry'umuhondo, wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki wakora? A. Kongera umuvuduko. B. Kugumana umuvuduko wari uriho. C. Kwitegura guhagarara. D. Gufata feri cyane. Hano wowe urana igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A. Kongera umuvuduko cyangwa ni B. Kugumana umuvuduko wari uriho. Ese ni C. Kwitegura guhagarara cyangwa ni D. Gufata feri cyane. Ese hano ni icyo wakora mu gihe usanze ibimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Twandike hano igisubizo ni C. Kwitegura guhagarara. Hano mu gihe usanze ibimenyetso bimurika harimo itara ry'umuhondo, kuko iyo rivuyemo hahita hakurikiraho iry'umutuku, haba habanje iry'icyatsi, bivuze ngo nta kindi ugomba gukora, ugomba kwitegura kuba wahagarara mu gihe icyo kimenyetso gihindutse umutuku. Yewe hari naho muzagenda musanga bavuga ngo cyangwa se basubiza ngo ushobora kuba wahagarara niba nta cyago byaguteza, ariko ahangaha icyapa cyangwa se iri bara cyangwa iri tara risobanura ko uba ugomba kwitegura guhagarara. Ndatsinze n'ikibazo cya gatanu. Ikibazo cya gatanu kirabaza kiti iki cyapa kivuga, ese iki cyapa iyo ukibonye nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, utwaye ikinyabiziga cyangwa se ukibonye mu bibazo kikubwira iki? A. Umuvuduko ntarengwa wa kilometero 30 mu isaha. B. Iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe. C. Iherezo ry'umuvuduko muto utegetswe. D. Umuvuduko uri hejuru ya kilometero 30 mu isaha. Hano wowe urana igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A. Iki cyapa kivuga umuvuduko ntarengwa utegetswe wa kilometero 30 mu isaha cyangwa ni B. Ni iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe. Ese ni C. Ni iherezo ry'umuvuduko muke muto utegetswe cyangwa ni D. Umuvuduko uri hejuru ya kilometero 30 mu isaha. Sano wowe ubonye iki kibazo cyangwa se urabona washyira iki gisubizo? Twandike hano igisubizo ni B. Iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe. Hano ku byapa bitegeka mbibutsa ko biba biri mu ishusho y'uruziga, mu buso bw'ubururu ndetse n'ikirango mu ibara ry'umweru, kandi iyo hajeho uno mutuku ku byapa bitegeka no ku byapa ndanga bisobanura iherezo. Rero bivuze ngo hariya bisobanura iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa wari utegetswe, bivuze ngo ntabwo ugomba kugendera munsi, ahubwo ugomba kugendera hejuru. Turatsinze n'ikibazo cya gatandatu. Ikibazo cya gatandatu kirabaza kiti iki cyapa gisobanura iki? Ese iyo ubonye iki cyapa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, ukibonye mu bibazo cyangwa se ukibonye utwaye ikinyabiziga kikubwira iki? A. Guhindura icyerekezo ibumoso ugana aho bahagarara. B. Umuhanda udakomeza. C. Ntibyemewe guhindura icyerekezo ibumoso. D. Guhindura icyerekezo ibumoso ugana ku cyome. Hano wowe urana igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A. Ni uguhindura icyerekezo ibumoso ugana aho bahagarara cyangwa ni B. Umuhanda udakomeza. Ese ni C. Ntibyemewe guhindura icyerekezo ibumoso cyangwa ni D. Guhindura icyerekezo ibumoso ugana ku cyombe. Ese hano iyo ubonye iki cyapa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga kikubwira iki? Twandike hano igisubizo ni B. Umuhanda udakomeza. Hano iki cyapa nta kindi gisobanura mu byapa ndanga, bibutsa ko ibyapa ndanga biba biri mu ishusho y'urukiramende, ubuso bw'ubururu ndetse n'ikirango mu ibara ry'umweru. Icyapa rero kikubwira ko aho hantu ugeze hari umuhanda udakomeza, bikwiye kugenda urushijeho kwitonda. Igisubizo ni B. Nkomeza kugusaba gukora subscribe n'umutara wayikora kugira ngo tujye tubana mu masomo nk'aya ngaya umunsi ku munsi, kandi ntukajye ubura mu gihe twatangiye kwiga. Ikibazo cya karindwi kirabaza kiti iki cyapa gisobanura iki? Ese iyo ubonye iki cyapa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, utwaye ikinyabiziga kikubwira iki? A. Imbere hari umuyobozi w'amatungo. B. Imbere hari inzira gari ya moshi. C. Agira amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira gari ya moshi hatabambiye. D. Inkoma n'ibambiye. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A. Imbere hari umuyobozi w'amatungo cyangwa ni B. Imbere hari inzira gari ya moshi. Ese ni C. Agira amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira gari ya moshi hatabambiye cyangwa ni D. Inkoma n'ibambiye. Ese iki cyapa iyo ukibonye nk'umuyobozi w'ikinyabiziga kikubwira iki?
twandike hano igisubizo ni C. Egera amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi hatabambiye. Iki cyapa kiri gisobanura mu byapa biburira bisaka ibyapa biburira muri rusange biri mu ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura ubuso bwera ndetse n'ikirango mu ibara ry'umukara cyangwa ry'umweru. By'umwihariko rero iki ngiki kikuburira ko imbere aho uri kugana hegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi hatabambiye. Ku nzira ya gari ya moshi itabambiye nk'uko muri kubona harimo ikirango cy'imodoka cyasohoye ibyotsi, naho ku nzira ibambiye haba harimo ishusho y'ikintu giteye nk'agatanda. Bivuze ngo rero niho bitandukanira. Ndetse n'ikibazo cya munani. Ikibazo cya munani kirabaza kiti ikinyabiziga gishya gikenerwa gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana iki? Ese hano ikinyabiziga gishya gikenerwa gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana gute? A. Nyuma y'umwaka umwe. B. Nyuma y'imyaka 2. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A ni nyuma y'umwaka umwe cyangwa ni B ni nyuma y'imyaka 2? Ese ni C A na B ni ibisubizo by'ukuri cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ese ikinyabiziga gishyashya gikenerwa gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana iki? Twandike hano igisubizo ni B nyuma y'imyaka 2. Hano ikinyabiziga gishyashya gikenerwa gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana n'imyaka 2. Bibutsa ko hano baba bibaza cyane cyane kuri ibinyabiziga binini nk'izi modoka, nibyo bakunda gushyira cyane cyane mu binyabiziga, gusa n'ibinyamitende byose ni ibinyabiziga. Tatsinze n'ikibazo cya 9. Ikibazo cya 9 kirabaza kiti ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora ashaka gukatira iburyo? Sano wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki wakora mu gihe uri gushaka kuba wakatira iburyo nk'uko muri kubibona kuri no shusho? A. Vuza hone umenyesha umunyegare ko ushaka gukatira iburyo. B. Kata ikoni mbere y'umunyegare. C. Emerera umunyegare akomeze inzira ye. D. Ongera umuvuduko kugira ngo umutange gukata mbere ye. Hano wowe urana igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese hano nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki wakora ushaka gukatira iburyo? Twandike hano igisubizo ni C. Emerera umunyegare akomeze inzira ye. Hano mu gihe ushaka gukatira iburyo kandi imbere yawe hari umunyegare, ugomba kumwemerera agakomeza inzira ye, ukabanza ukareba uruhande ashaka kujyamo nimba ari iburyo cyangwa ashaka gukomeza imbere, bityo nawe akamenya aho ugomba kunyura. Niyo mpamvu hano igisubizo ari C. Emerera umunyegare akomeze inzira ye. Nkomeza kugusaba gukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana umunsi ku munsi. Niba izi video hari ikintu zagufasha wibuke gukanda like kandi ntiwibagirwe comment y'igitekerezo cyawe cyangwa se amanota ugiye kugera muri ibibazo 20 byateguwe. Tudatinze rero n'ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10 kirabaza kiti umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki mu gihe anyuzweho n'ikindi kinyabiziga? Ese hano nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki wakora mu gihe unyuzweho n'ikindi kinyabiziga? A. Gukomezanya umuvuduko wari ufite. B. Kujya iburyo. C. Kujya ibumoso. D. Kongera umuvuduko. Hano wowe urana igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A ni gukomezanya umuvuduko wari ufite cyangwa ni B kujya iburyo? Ese ni C kujya ibumoso cyangwa ni D kongera umuvuduko? Ese hano umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki mu gihe anyuzweho n'ikindi kinyabiziga? Twandike hano igisubizo ni A. Gukomezanya umuvuduko wari ufite. Hano nta kindi wakora nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, ugomba gukomezanya umuvuduko wari ufite kugira ngo utabangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga. Igisubizo ni A. Hano mu gihe ikindi kinyabiziga kikunyuzeho ugomba gukomezanya umuvuduko wari ufite kugira ngo ubwacyo utakibangamira cyangwa se ukabangamira ibindi binyabiziga biri inyuma yacyo. Tudatinze rero n'ikibazo cya 11. Ikibazo cya 11 kirabaza kiti ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa mu isaha velomoteri ni? Ese ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa mu isaha velomoteri ungana gute? A. Kilometero 50. B. Kilometero 40. C. Kilometero 30. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urana igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A ni kilometero 50 cyangwa ni B ni kilometero 40? Ese ni C ni kilometero 30 cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ese hano nk'umuyobozi w'ikinyabiziga
ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa w'umunsi wa velomoteri ungana ute cyangwa se wowe wagenera kuri uyu muvuduko? Twandike hano igisubizo ni A kilometero 50 mu isaha. Hano ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa mu isaha wa velomoteri ungana na kilometero 50 mu isaha. Naho ahari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa mu isaha wa velomoteri ungana na kilometero 40 mu isaha. Niyo mpamvu igisubizo ari A kilometero 50 mu isaha. Datenze rero hano ikibazo cya 12. Ikibazo cya 12 kirabaza kiti ibinyabiziga bikoreshwa nka tagisi bitegereza abantu mu nzira nyabagendwa bishobora gushyirwaho itara ryerekana ko ikinyabiziga kitakodeshejwe. Itara rishyirwaho ku buryo bukurikira. Ese iryo tara rishyirwaho ku buhe buryo? Ibinyabiziga bikoreshwa nka tagisi bitegereza abantu mu nzira nyabagendwa bishobora gushyirwaho itara ryerekana ko ikinyabiziga kitakodesheje. Iryo tara rishyirwaho ku buryo bukurikira. Ese iryo tara rishyirwaho ku buhe buryo? A ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga. B ni itara ry'icyatsi rishyirwa ibumoso. C ni itara ry'umuhondo rishyirwa inyuma. D A na C ni ibisubizo by'ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga cyangwa ni B ni itara ry'icyatsi rishyirwa ibumoso? Ese ni C ni itara ry'umuhondo rishyirwa inyuma cyangwa ni D A na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese iryo tara rishyirwaho ku buhe buryo muri ubwo bukurikira? Twandike hano igisubizo ni A ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga. Hano iryo tara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga niryo rishobora gushyirwaho rikerekana ko icyo kinyabiziga kitakodeshejwe. Ubwo ni kuri ibyo binyabiziga nyine by'amatagisi bitegereza abantu mu nzira nyabagendwa. Niyo mpamvu hano igisubizo ari A. Turatsinze rero n'ikibazo cya 13. Ikibazo cya 13 kirabaza kiti za autobus zigenewe gutwara abanyeshuri zishobora gushyirwaho amatara birasa n'icunga rihishije amyatsa kugira ngo yerekana ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda. Ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira. Ese ayo matara ashyirwaho ku buhe buryo? Za autobus zigenewe gutwara abanyeshuri zishobora gushyirwaho amatara abiri asa n'icunga rihishije amyatsa kugira ngo yerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda. Ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira. Ese ayo matara ashyirwaho ku buhe buryo muri ubu bukurikira? A ni amatara abiri ashyirwa inyuma. B ni amatara abiri ashyirwa imbere. C ni rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma. D B na C ni ibisubizo by'ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A ni amatara abiri ashyirwa inyuma cyangwa ni B ni amatara abiri ashyirwa imbere? Ese ni C ni rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma cyangwa ni D B na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese hano ayo matara ashyirwaho ku buhe buryo? Twandike hano igisubizo ni C ni rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma. Hano za autobus zigenewe gutwara abanyeshuri ziba zishobora gushyirwaho amatara birasa n'icunga rihishije kugira ngo yerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kugenda barushijeho kwitonda. Ayo matara rero aba ari itara rimwe rishyirwa imbere ku kinyabiziga ndetse n'irindi rishyirwa inyuma. Igisubizo ni C. Komeza kugusaba nimba uri mushyashya kuri channel ndagusaba gukora subscribe wibuke gukanda like kandi ntiwibagirwe comment y'igitekerezo cyawe kandi wanayisangiza inshuti zawe nimba nta kintu bigutwaye. Datinze rero n'ikibazo cya 14. Ikibazo cya 14 kirabaza kiti igice cy'inzira nyabugendwa kigarukira ku 20 yari icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kiba ari? Ese igice cy'inzira nyabugendwa kigarukira ku 20 yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza, ese icyo gice kiba ari iki? A ahanyurwa n'amagare na velomoteri. B ahanyurwa n'ingorofani. C ahanyurwa n'ibinyamitende. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A nahanyurwa n'amagare na velomoteri cyangwa ni B nahanyurwa n'ingorofani? Ese ni C nahanyurwa n'ibinyamitende cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ese hano icyo gice cyagenewe iki? Twandike hano igisubizo ni C ahanyurwa n'ibinyamitende. Hano igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku 20 yari icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza, icyo gice kiba ari igice cyahanyurwa n'ibinyamitende. Igisubizo ni C.
tudatinze rero n'ikibazo cya 15. Ikibazo cya 15 kirabaza kiti ubugari bw'imizigo yikorera n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwarumara cyikuriwe nawe n'iki kinyabiziga ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira. Ese ni ibihe binyabiziga biba bidashobora, ni ibihe bipimo biba bitagomba kurenga? Ubugari bw'imizigo yikorera n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwarumara cyikuriwe nawe n'iki kinyabiziga ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira. Ese ibyo binyabiziga ntibishobora kurenza ibihe bipimo? A. metero 1 na santimetero 25. B. santimetero 30. C. santimetero 75. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A ni metero 1 na santimetero 25 cyangwa ni B ni santimetero 30? Ese ni C santimetero 75 cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ese hano ubwo bugari bw'imizigo yikorera n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande bungana iki? Twandike hano igisubizo ni A metero 1 na santimetero 25. Hano ku ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande aba ari metero 1 na santimetero 25, naho ku ipikipiki ifite akanyabiziga ko ku ruhande aba ari santimetero 30. Niyo mpamvu hano igisubizo ari A ni metero 1 na santimetero 25. Tudatinze rero n'ikibazo cya 16. Ikibazo cya 16 kirabaza kiti ku kinyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntikigomba kurenga ibipimo bikurikira. Ese ku kinyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntikigomba kurenga ibihe bipimo? A. inyuma ni metero 3 na santimetero 50. B. imbere ni metero 1 na santimetero 70. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A inyuma ni metero 3 na santimetero 50 cyangwa ni B imbere ni metero 1 na santimetero 70? Ese ni C A na B ni ibisubizo by'ukuri cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ese hano ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntikigomba kurenga ibihe bipimo? Twandike hano igisubizo ni A inyuma ni metero 3 na santimetero 50. Hano ku biziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntikigomba kurenga inyuma metero 3 na santimetero 50, naho imbere ubundi aba ari metero 2 na santimetero 70. Bivuze ngo igisigaye kiri cyo ni A inyuma aba ari metero 3 na santimetero 50. Nkomeza kugusaba nimba uri mushyashya kuri no channel ndagusaba gukora subscribe, ubiko gukanda like kandi ntiyibagirwe comment y'igitekerezo cyawe cyangwa se amanota ugiye kugira. Kindi kandi nimba nta kintu bigutwaye wanayisangiza inshuti zawe nazo zikaba zabasha kuba zakihugura kugira ngo nabo bashe kuba bajya gukora ikizamini, kandi ku muntu wize neza ibi bintu nta kabuza aratsinda. Rero niyo mpamvu tuba tubashishikariza kubyitaho mukabyiga mubishyizeho umwete, kuko ari byo bintu bibazwa mu kizamini. Tuba tubashishikariza kubikora kugira ngo namwe ubwanyu bijye bibafasha bitabagoye. Niyo mpamvu hano rero nkusaba gukora subscribe kugira ngo n'ubutaha tujye tubana umunsi ku munsi ntihakagire video nimwe dukoze igucika. Tudatinze rero n'ikibazo cya 17. Ikibazo cya 17 kirabaza kiti ndashaka gukata iburyo biremewe? Sano wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga urabona gukata iburyo byemewe cyangwa ntabwo byemewe? A. yego. B. yego ariko nyuma yo guhagarara. C. ntabwo byemewe. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A yego gukata iburyo biremewe cyangwa ni B yego ariko nyuma yo guhagarara? Ese ni C ntabwo byemewe cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Sano gukata iburyo urabona byemewe cyangwa ntabwo byemewe? Twandike hano igisubizo ni C ntabwo byemewe. Hano nkuko muri kubibona kuri iki cyapa kiri mu ibara ry'umutuku cyangwa se mu ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'umweru ndetse n'ikirango mu ibara ry'umukara, muri kubona ko kibuza gukata iburyo. Bivuze ngo rero ntabwo gukata iburyo byemewe, ahubwo ubwo wenda ushobora gukata ibumoso cyangwa se ugakomeza mu cyerekezo gitegetswe. Kandi nkuko muri kubibona imbere yaho hari icyerekezo kigaragaza ko ari gukomeza imbere gusa. Bivuze ngo ntabwo byemewe gukata iburyo. Igisubizo ni C ntabwo byemewe. Tuzatinze rero n'ikibazo cya 18.
ikibazo cya 18 kirabaza kiti mpagaze ku murongo wo guhagarara umwanya muto. Sano nk'umuyobozi w'ikinyabiziga uhagaze ku murongo wo guhagarara umwanya mutoya, ni iki ushobora kuba wakora? A. Ushobora gukata iburyo. B. Ushobora gukata ibumoso. C. Ushobora gukata ibumoso cyangwa iburyo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A. Ushobora gukata iburyo cyangwa ni B. Ushobora gukata ibumoso. Ese ni C. Ushobora gukata ibumoso cyangwa iburyo cyangwa ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Sano wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki wakora mu gihe uhagaze ku murongo wo guhagarara umwanya muto? Twandike hano igisubizo ni B. Ushobora gukata ibumoso. Hano nk'uko muri kubibona nabwo ari ibyapa bibiri, icyo hejuru kivuga guhagarara akanya gatoya niyo nta kinyabiziga waba ubona, hakaza n'ikindi cyapa cy'inyongera cya kabiri kivuga ko bibujijwe gukata iburyo. Niyo mpamvu rero hano inzira ishoboka niyo gukata ibumoso, bivuze ngo hano ushobora kuba wakata ibumoso. Igisubizo ni B. Yatinze rero hano ikibazo cya 19 gisatira cya nyuma. Ikibazo cya 19 kirabaza kiti ndashaka gukata ibumoso. Imodoka y'icyatsi yaje irahagarara, ndifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. Sano nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ushaka gukata ibumoso, imodoka y'icyatsi ikaba yaje ikahagarara, ninde waba ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere muri iri sangano ry'umuhanda? A. Ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. B. Imodoka y'icyatsi ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. C. Twembi nta burenganzira bwo gutambuka mbere, gusa tugomba gutambukana ubwitonzi. D. Nta gisubizo na kimwe kirimo. Hano wowe urana igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A. Ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere cyangwa ni B. Imodoka y'icyatsi ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. Ese ni C. Twembi nta burenganzira bwo gutambuka mbere, gusa tugomba gutambukana ubwitonzi cyangwa ni D. Na kimwe cyangwa se nta gisubizo na kimwe kirimo. Ese hano nk'umuyobozi w'ikinyabiziga urabona rero ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere. Twandike hano igisubizo ni B. Imodoka y'icyatsi ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. Hano mu gihe ino modoka y'icyatsi yageze muri iri sangano, hano ni ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere, ukaza gutambuka nyuma yayo. Niyo mpamvu hari igisubizo ari B. Imodoka y'icyatsi ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. Datinze rero hano n'ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma. Ikibazo cya 20 kirabaza kiti ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora abonye autobisi iri kuva aho zagenewe guhagararwamo? Ese hano nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki wakora mu gihe ubonye za autobisi ziri kuva, cyangwa se iyo autobisi iri kuva aho zagenewe guhagararwamo? A. Gukomeza iruhande kuko ufite uburenganzira bwo gukomeza. B. Gabanya umuvuduko maze ureke ikomeze. C. Gerageza unyureho kugira ngo atagutinza. D. Menyesha umuyobozi wa autobisi aguha inzira. Hano wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki wakora? Ese ni A. Ni gukomeza iruhande kuko ufite uburenganzira bwo gukomeza, cyangwa ni B. Gabanya umuvuduko maze ureke ikomeze. Ese ni C. Gerageza unyureho kugira ngo atagutinza, cyangwa ni D. Menyesha umuyobozi wa autobisi aguha inzira. Ese hano ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora abonye autobisi iri kuva aho zagenewe guhagararwamo? Twandike hano igisubizo ni B. Gabanya umuvuduko maze ureke ikomeze. Hano nta kindi nk'umuyobozi w'ikinyabiziga wakora, uba ugomba kugabanya umuvuduko maze ukareka igakomeza, ko nk'uko mubizi izo autobisi ni ari amabisi atwara abana cyangwa se ajyana abana ku mashuri. Rero hano uba ugomba kugabanya umuvuduko ukareka igakomeza, nawe ukaza gukomeza nyuma yayo. Igisubizo ni B. Sugeze amanota ngahe muri ibibazo 20 byateguwe? Gusaba ko yanyandikira muri comment. Nkamashimira buri mwese twabonye ko video itangiye kugera isoje. Wowe wanyumviye ugakora subscribe ugakanda like. Imana ikomeze kuguha umugisha. Nyuma n'umunsi ku munsi nitwa GMV. Ushaka kode wanyandikira kuri iyo nimero cyangwa se ukamamagara, nkaba nagufasha, nkaba nagufatira kode utavuye aho uri cyangwa se utavuye mu rugo, ubundi ukabona message. Kandi reka mbasabe duhurire kuri TV show, mukore subscribe kugira ngo naho tujye dukomeza kubana umunsi ku munsi. Reka mbashimire rero mu mwese dukomeje kubana, kaduhure muri video itaha. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.